Dutahe. Ninde wamwishe? Tugende. Nta mugabo mfite n'umbuka mwana we. Ndumva ashaka. Tugende. Ejo ko mbona uri gushesha kundusha, ninde mwapatanye kujya gushesha? Si wowe. Oya njyewe ntabwo ndanywa. Tugende. Ejo n'ubundi kwirukanka ijana hehe ngoma Mariya ntabwo Mariya hajya kakabari twanywerewe kitwa gute? Kakabari. Hoya kitwa jewe. Bahita kwa Martine. Martine ni imodoka ijya he? Mu majyepfo mu majyaruguru? Ni mu kabari. Ni mu kabari. Ni imodoka ijya mu majyepfo mu majyaruguru? Ijya Kigali. Ijya Kigali? Njyewe noneho ntabwo njya i Kigali muri aho hose, iwacu ni mu burengerazuba. Iwacu ni mu burengerazuba. Umpaye akanya wareka nkicara nkanarambirwa. Wowe witwa nde? Wowe witwa nde? Ntabwo nkuzi. Witwa nde? Witwa nde? Ntabwo nkuzi. Witwa nde? Haguruka. Witwa nde? Witwa nde wowe? Jye nubwiye nyoko ko wayobye wanyobeyeho ntabwo njyewe ubasha ntabwo nkuzi. Witwa nde? Reka duhaguruke. Winkubasha. Mbega ukuntu mbaye kubera wowe. Nkuhagurutse ubyanga. Uri muke hajya ngo uri muke gusheshe. Wagiye wumva yewe. Nta muntu. Mfata kurusha uko tugenda cyangwa tubireke. Mfata. Hajya ngo witwa nde? Witwa nde? Mutemba shushu cyangwa mutemba nyanga? Mutemba nyanga. Iwacu ni mu burasirazuba si muri Kigali. Mutemba nshyushyu. Iburasirazuba turajya gutya. Urabizi? Tugende. Winjane iwanyu iwacu ni mu burasirazuba. Ndabona inzoga zakwishe kundusha. Njyewe iwacu ni iburasirazuba si iburengerazuba. Reka nitwe nigendere ngere. Nta gahunda mfitanye nawe. Uzagire nyoko kuko yabyaye. Tugende. Mwiriwe ba? Mwiriwe neza. Kwebera nkwapfushije se nyiramwe. Ewe, irungu riba ryanyishe hano nta n'umwe. Nawe se wagira irungu? Wapfushije ariko? Oya ntabwo napfushije. Ubwo se wagize irungu ry'iki da? Ko ufite abo wabyaye n'abo utabyaye, ko bose ubarera kimwe? Aha, yewe. Cyangwa bashuka kimwe? Oya, none se abo nabyaye n'abo ntabyaye? Wa mubyeyi we jya ureka. Ko telefone y'umwana wanjye irihora? Uru rugo mwamugize imbata. Uwuhe se? Buretse nkubwire, Nyiramariza, ndashaka kumenya umwana wanjye, sibyo? Igise namugiriyeho warahindukiye uramwonsa. Nshaka umwana wanjye. Umuhungu wawe ashukira umwana. Amakuru nari nyafite, ariko noneho ubu nige nawe. Nari nzi ko uri umubyeyi. Uvuga abana yayinganya, abana yayinganya. Yayinganya, bakanyajyahanya. Barigana bakanatahana se muhe buryo. Ntagira hataha. Ndakubaza. Ariko se mubyeyi, ndashaka umwana wanjye. Reka nkubaze akabazo kamwe. Urinda umbwira ngo abana ngo umwana wawe waramubyaye ndamwonsangira nte? Ubu se nimba wararumbije nanjye ni nkuko narumbije. Noneho nitwa nararumbije. Nitwa nararumbije. Oya niba witwa nararumbije nanjye nitwa nararumbije. Kuko ndumva ikibazo atari cya wenyine. Kandi nanjye si cyane njye. Warumbije umuhungu ndumbye umukobwa. None se nakubwira ngo iki? Ahubwo mbwira uti dukora iki kugira ngo abana bagaruke mu murongo. Njyewe ndashaka umwana wanjye noneho. Sibyo? Uwe se ejo nimamutera inda, ejo nimamutera inda. Sibyo? Nzamukuzana nkujyane hehe? Ubuyobozi kuri RIB. Reka tugende mu maguru mashya, reka tugendane neza. Sibyo uranyumva? Nk'umuntu w'umubyeyi. Shakira umwana wanjye aze hano. Mufate mujyane ngende njye kumuha amasomo, ngende njye kumwigisha. Nawe ufate wowe umwigisha. Uvuga uti mwana wanjye ntabwo uragize icyo kubaka urugo. Sibyo? Ejo umwana wanjye tuzamutera inda, warize ugasanga ibibazo bibaye vuruvuru kandi twari umuryango, twari inshuti. Ariko reka nkubwire. Tumva yabinama. Sibyo? Reka nkubwire. Ndumva atari ikibazo ugomba kundundaho njyenyine. Sibyo? Uri umubyeyi nkaba umubyeyi. Twese tuzi uko ibise bimera. Urumva? Icyo nkusabye rero, wimbwira ngo mfate umwana wanjye ngo muhane. Nimba yarananiye nanjye yarananiye, nkuko n'uwawe nawe yakunaniye. Rero wishyiraho ngo ushyireho ikibazo njyenyine. Ahubwo shaka ikintu twakora, ureke kuvuga ngo umwana bazamutera inda, umuhungu wanjye amutera inda, kandi azamutera rwose. Ushyizeho umupaka? Ndawushyizeho. Ushyizeho umupaka? Wamuhaye imiti? Wamuhaye imiti? Nta miti namuhaye, ariko umuhungu wanjye nta kubagana. Nta niba banakora n'ubundi burara nubwo kunywa bagasinda. Ahubwo ibyo bintu bivahe? Bivahe. Bivahe. Kuki umukobwa wawe ataba ariwe ushuka umuhungu wanjye? Aramushuka akazi wawe, aza kumushukira iwawe. None se yabawe inzira imucyura kwa nyina. Ndashaka umwana wanjye. Ndashaka umwana wanjye yaba yararumbije uwawe nkuko bivuga, kandi ari umukobwa ariwe waje iwawe. Njye ndashaka umwana wanjye. Icyo ntabwo ayoboye inzira ijya kwa nyina. Mbabarira cyane. Na telefone yafuriyeho. Kare kandi ari hano. Ari iwawe. Winjira mu nzu ugende umuzane. Sinjizwa gusaka. Oya, njyewe nzanira umwana wanjye ugende umuzane. Umva, ndahagarara hano. Sijya mu nzu yawe singusaka. Ndaza bamugize ate? Aho bahurira ndahazi njyewe. Ariko bahurira iwawe. Ahanini bahurira iwawe. Ugende gake cyane. Bavuye ku ishuri baza. Bajye. Oya, sinabyumva. Umva reka nkubwire. Ibyo bintu wicare nk'umubyeyi tubishakire umuti w'ibibazo byawe. Niba nawe ngombwa. Nyuma y'iminota 5. Umva, ngo uzagenda ujye no kundeba. Nyuma y'iminota 50. Nyuma y'iminota 30. Umwana wanjye abangezeho. Kati. Utamujyanye ujya.